Shalom, Kristo yeza kuzwe. Turi kwa gatandatu tariki ya 15 kwezi kwa mbere 2022. Turahimbaza abatagatifu Remi, Mauri, Paulo na Rasheli. Abiziza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Uyu munsi kandi ni umunsi tuzirikana umubyeyi wacu Bikira Mariya. Komeza dusabire kugira ngo mu rugendo rwacu nk'abakristu natwe duharanire gusa na nyagasani. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cya mbere cya Samueli, umutwe wa 9, umurongo wa mbere kugeza ku wa 4, umurongo wa 17 kugeza ku wa 19a, n'umutwe wa 10, umurongo wa mbere. Mu muryango wa Benyamini harimo umugabo witwaga Kishi, akaba umuhungu wa Abiyeli, wa Serori, wa Bekorati, wa Fiyahi, wo mu nzu ya Benyamini, akaba umugabo w'umutunzi. Yari afite umuhungu mwiza witwaga Sawuli. Nta musore n'umwe bari bahwanije uburanga mu Bayisiraheli, kandi yabasumbyaga bose umutwe n'intugu. Ukeye indogobe za Kishi se wa Sawuli ziza kuzimira, maze Kishi abwira umuhungu we Sawuli atufate umwe mu bagaragu bacu maze mujyane gushaka indogobe zazimiye. Niko guhaguruka aragenda azenguruka umusozi wose wa Efurayimu n'igihugu cyose cya Sharisha ntiyazibona. Uko banyura mu gihugu cya Sharimu barazibura, no mu gihugu cya Benyamini ntibagira izo bonona. Nuko Samueli akiraho kwa Sawuli, Uhoraho aramubwira ati, nguwo wa mugabo nakubwiye, uyu ni we uzategeka umuryango wanjye. Sawuli asanga Samueli ku irembo ry'umugi, maze aramubwira ati, ndagusabye ngo unyobore aho umushishozi atuye. Samueli asubiza Sawuli ati, nigiye mushishozi, ngwino rero tujyane ahirengeye gusenga, kuko uyu munsi uri busangire nanjye. Nuko Samueli afata urwabya rw'amavuta ayasuka ku mutwe wa Sawuli aramuhobera, maze aravuga ati, mbese aho si Uhoraho wagusize ngo ube umutware w'umuryango we? Bavandimwe, Imana mu gutora kwayo hari amabanga tudashobora gusobanukirwa. Hari abashaka gutorwa ku ngufu ariko Imana ntibatore. Hari na Imana ihamagara bakabanza kureba hirya, kurangaguza cyangwa kwanga ubutumwa, ariko Imana ikabakurikirana kugeza igihe bayitabiye. Ikiri ukuri ni uko Imana itora ku buntu. Nta muntu utorwa kuko abikwiriye, nta utorwa kuko yabiguze, nta utorwa kuko ari intungane, nta utorwa kuko afite ibyo arusha abandi bikomeye. Twese ab'Imana agiye itora, iyo usubiye inyuma usanga ari impuhwe z'Imana gusa zatumye dutorwa. Rero niba nta n'umuntu ukwiye kwirata, ubundi kimwe mu bimenyetso bitugaragariza kuko twatowe n'Imana ni uko tutiratana umuhamagaro wacu. Kandi turabizi neza ko imihamagaro yose ari myiza, yaba ari umuhamagaro wo kwegurira Imana ni mwiza, yaba ari umuhamagaro wo gushaka ni mwiza. Biterwa na nyirawo, biterwa n'uko ubayeho. Hari abantu bajya bavuga ati, yewe sinabimenye, iyo nza kwibera umubikira cyangwa nkibera umupadiri cyangwa nkibera pastori. Ariko buriya niba uri umugabo mubi cyangwa ukaba umugore mubi, niyo uba wihaye Imana ariko wihaye Imana mubi. Niba uri uwihaye Imana mubi, niyo uza kuba umugabo cyangwa ukaba umugore, wari kuba umugabo cyangwa umugore mubi. Nyagasani rero yarakoze kudutora ku buntu bwe, buri wese mu mwanya we, kandi yarakoze kuko yadukunze ku buntu bwe. Ni nayo mpamvu tutagomba kugirana amashyari ngo kanaka Imana yamutoye gute, cyangwa se ngo twibaze ibibazo byinshi tudashoboye no gusubiza. Imana itora uko ishaka, igatora uwo ishaka, ikamuha ubutumwa ishaka, kandi iyo Mana byose ibikora ntawigishije inama. Imana irihagije, ifite ubwenge bukwiriye, ifite ubuhangange bukwiriye
ku buryo itakwibeshya mu gutora kanaka cyangwa nyirakanaka. Niba wubona n'umunyantege nke, buri Imana iyo yashatse kugaragarizamo ubuntu bwe. Imana rero nuko yitoreye Sawuli ikamusiga amavuta, dore ko buriya kugira ngo Imana imutumeho umuhanuzi niyo yari yarangije kumusiga mbere. Natwe buri wese Imana yaramutoye ku buryo bwe. Umuhamagaro buri wese nibanga n'Imana. Gusa birumvikana ko Imana itagutora ngo bigume mu ibanga, ahubwo igeregiye kabitangaza kukutowe atumwa ku muryango w'Imana. Nyagasani rero aduha imbaraga kugira ngo ubutumwa dutoreye tubukore, kandi tubane neza abo yatoye, tubane neza. Nubona undi yatoye, aho kumurwanya, aho kumugirira ishyari, aho kumuhemukira, ahubwo nimufatanye kugira ngo mwese musingize Imana. Nyagasani uha umugisha abo watoye bose, uha umugisha kandi n'abo uhamagara uyu munsi kugira ngo bitabe ijwi ryawe. Niwumva ijwi ry'Imana ari guhamagara, nyamuneka ntunangire umutima wawe. Turazirikana kandi Zaburi ya 20. Uhoraho umwami wacu anejejwe n'ububasha bwawe. Naho ivanji ntagatifu turayisanga kwa Mariko umutwa wa 2 murongo wa 13 kugeza ku 17. Muri icyo gihe Yesu yongera kugenda kikinyanja, imbaga yose y'abantu iramusanga arabigisha. Nuko yihitira abona Levi Alfeyi yicaye mu biro by'imisoro, aramubwira ati nkurikira. Yesu aje kuri iyi si yakoze ibinyuranye n'iby'abandi. Mu gihe abantu bibwira ko Imana hari ukuntu ibera intungane, ikazitaho, ikazigira neza, ndetse ikazirinda ibyago, ikaziba hafi, baratangazwa n'uko Yesu aza agahamagara abanyabyaha, agahamagara Levi wicaye mu biro by'imisoro, wenda yaranyanganyije abaturage cyangwa se adahora mu rusengero mu ngoro y'Imana. Oya, ariko Yesu ntabwo ahamagara abari mu ngoro gusa, ajya no kuri gasutamo. Kimwe mu bibazo dufite uyu munsi ni uko abigisha ivanjiri bashaka guhagarara mu rusengero gusa cyangwa mu ngoro y'Imana bagategereza ababasanga, ariko hari umuntu utazigera agera aho ngaho. Niyo mpamvu burya aho unyuze, niba ugiye mu biro by'umuntu, shaka uburyo umubwira ibya nyagasani. Niba ukora ku kibuga cy'indege, shaka uburyo ubwira abantu ibya nyagasani. Niba uri umusirikare cyangwa uri umupolisi uri ku muhanda, shaka uburyo wamamaza inkuru nziza. Niba uri umuhinzi, shaka uburyo wamamaza inkuru nziza uri mu murima wawe. Aho uri hose kuko burya abantu baza mu ngoro y'Imana ni bake ugereranyije n'abakeneye Imana. Yesu rero yarabimenye mbere. Iyo bigeza butumwa rishya ni ugusanga abantu aho bari tukababwira inkuru nziza, ntabwo ari ugutegereza bataza tuti ni akazi kabo. Nyagasani duhagurutse tugende dusange abavandimwe, dusange abasoresha, dusange indaya aho ziri, dusange abasinzi. Hari abavandimwe bigeze kuduha ubuhamya bo muri groupe de priere y'i Remera, batugura ukuntu bigeze kujya kwamamaza inkuru nziza mu kabari. Ariko si uyu munsi wa none, ahubwo twirirwa tubacira imanza. Bariya bazajya mu muriro, bariya sinabegera, sinanabasuhuza. None se kugira ngo bakize uzabageraho gute? Muze duhaguruke mu byo twamenyereye, kuko Yesu Kristo ntabwo yagiraga ibiro, ntabwo yirirwaga mu rusengero gusa, yirirwaga azenguruka imisozi abahuye nabo abagirira neza, abandi abamamazamo ingoma y'Imana, avuga ati nimwisubireho ubwami bw'Imana bwabatashyemo. Yesu rero ahamagara Levi
ako kanya ngo arahaguruka aramukurikira. Igihe Yesu yari kumweza iwe hamwe n'abigishwa be, haza abasoresha benshi n'abanyabyaha gusangira nabo kuko bamukurikiraga ari benshi. Birumvikana aba bantu bari barahejwe koko. Babonye rero umuntu udasanzwe ubaha agaciro ushobora kubatora akabagira intore z'Imana, batuye umuntu we byanze bikunze ni uzadukiza. Niyo mpamvu bagiwe bakajya gusangira nawe, bagiye Yesu batumiye Yezi we bajya gusangira nawe, baranezerwa barahamagarana. Byanze bikunze buri umwe yagiye ahamagara undi ati ngwino urebe umuntu wadukunze ntacyo aduciye, ngwino urebe umuntu utaducira urubanza, ngwino urebe umuntu udasanzwe. Hanyuma rero abigisha amategeko n'abafarizayo bamubonye asangira n'abanyabyaha n'abasoresha, babwira abigishwa be bati dorere mbese asangira n'abasoresha n'abanyabyaha. Yesu ngo abyumva arabasubiza atabazima si bo bakeneye umuvuzi, ahubwo ni abarwayi. Sinazanywe n'intungane ahubwo nazanywe no guhamagara abanyabyaha. Abantu rero bigira intungane ni nabo bafite ibibazo bikomeye. Mu ndebere aba bantu bakwishimiye ko n'abanyabyaha babonye inkuru nziza, ko babonye urumuri, ahubwo batangiye gutera amahane. Kandi juru si ryabo, ineza si yabo, nta n'ikintu na kimwe Yesu yabasabye. Ariko kubera umutima mubi, kubera kwirata, kubera kumva ari bo bonyine intungane, ntabwo bifuza ko abanyabyaha bandi bakurikira Imana. Umuntu yakwibaza ati se abanyabyaha ahubwo ni bandi? Ase Levi n'aba bavandimwe be b'inshuti ze, aho ugeranyije n'abasoresha n'abafarizayi, aho ni wasanga abafarizayi n'abasoresha ari bo banyabyaha bari inyuma ya ba Levi. Nyagasani umfashe kugira ngo ejo ntazacira urubanza umuntu kuko ntazi umutima we, wenda andusha n'ubutungane. Muvandimwe rero, emerera Yesu agukunde ariko unemere ko akunda n'abandi. Yesu ntashaka kugukunda wenyine, ntibishoboka. Ashaka kuguhamagara wenyine, nta n'icyo wakwimanira. Twese yaje kuduhamagara buri wese mu izina rye. Ngaho rero ahubwo rwana n'intambara, wowe niwumva ijwi rye ntunangire umutima wawe, kandi nahamagara n'abandi nabyo byishimire. Akwiyereke aguhe umugisha we urakabaho.